Jamusubitse. Ngeze mama. Urutse. Ara ni wenese. Ukazi sibiragenda. Ukazi biragenda mama ha kibazo. Ushize wambwe ko ufite ikibazo. Cyaba cyarakemutse. Cyarangiye bite. Ko mama nawe. Wandugo giyutse. Fazije cyakemutse. Dararanje kabisa nta kibazo mfite. Nize neza mu. Misakanze. Ni byiza cyane bwo byakemutse nanjye ndishimye ariko ntukajye wihererana ibibazo ubona bizagenda bite nta wajya nta babyeyi ufite nabiro mama hari ibibazo bivuze kabiri mu nyirabyo ntibyibaze se gusanga ibibazo bye n'umubyeyi nawe umubyeyi mwiza nkawe nkunda mama subiza utangiye gutekereza cyane ubwo ari cyo koko ko nta mugore n'umwana ufite uri gutekereza ubu uzageza he ko mama nawe umugore n'umwana we ntivuga ntabwo isi ko nutse kwera ku mukunzi ndabona ibintu byawe biri guca amarenga Ha, vuba aha wabona ibintu bigiye kujya mu buryo hari ikintu ngiye kunyereka tu ibyo nanjye mbona n'ibyo mbaza iminsi n'ibikiriza kandi nabweretse ngo ndifuze cyane kugira ngo ejo bundi nzarwo bwate umuhungu wanjye none agiye kubaka urwe vuba kandi ntabwo bizatinda vuba cyane bitewe kwakira umukaza ibyo na papa wawe na mama papa wawe yari yatumiretse cyangwa se wamubwira nta kibazo ntacyo bitwaye ariko nyine ukamenya ko hari utuntu tugomba kuvuga tuba tuziranye njye nawe oke nta kibazo reka mwihorere banze mubitegure mubinonosore neza mubishyire ku murongo si byo ubwo numara kubyuza we na cece ubwo nzabibwira papa wawe umusamaro wo kubaka ibigo bitoroshye ko bisaba kubitekerezaho neza Mbere yuko mbibwira so waba wabitekerejeho neza muri ya cece uramusobanukiwe neza ku buryo wamushyira mu rugo mbega mama namusobanukiwe neza mbese nongeye kumbera nka papa unanizi urabona ndi umwana wakigunguka ntabashe gusobanukirwa umuntu wowe ntabwo naba nka papa wawe ariko uracyari muto uracyafite umwanya wo kwitegereza ugashishoza ukareba kuba mugiye kubana umeze neza mbere nundi mama Ndabizi ko igihe cyose n'undi waba wazi nsapotinga na mama njye nagukunda cyane nk'umubyeyi wanjye cyane igihe cyose ubu uri ku ruhande rwanjye Niyo mpamvu ukwiye gusubira mu rugo kuko ni ubuzima utamenyereye oya ntabwo nasubira mu rugo ndagusaba gusubira mu rugo kuko Calvin na mama wawe ubu barahangayitse ikindi kandi abantu bangiriye neza baramutse bahangayitse turi kumwe ntabwo byaba ari byiza oya ngo ntibahangayike cyangwa babireke kuko ndi kumwe nawe ndi kumva nuzuye nanjye numva ntabwo tutari kumwe ariko se iki ni cyo gihe gisi cyo gihe mu buzima nk'ubu ubwo uko tubaye wese cyo singenzi iki tubese cyo ndumva ari cyo singenzi niba wowe unafite umubiri nkimara gutandukanya nawe ubu rero ndabifite kubona ko twongeye kubona Tony ubu buzima ntabwo wabushobora kubera iki se nabushobora iri ni ishuri ndimo kandi ngomba gutsinda urukundo mufite ntabwo rwatuma nkujya kure Tony urankunda koko ariko se vuba ubwo niba mvuze amagambo nk'aya ngo ndagukunda cyane ugomba kunyizera nzakumenya ukundi kuko nta wundi muntu wawe umeze kimwe Tony nanjye ndagukunda ujye wanyitayeho byanyeretse ko nawe unkunda ariko kuri ubu njye ugukunda cyane sinzi ko wanyemeza yuko unkunda umunsi wa mbere nkaba n'urwaye nakumenye nk'umunyamwishi mu buzima bwanjye nahise nimuvamo ntabwo nzi ko nawe wanyemeza ndagukunda ariko sinabona igisobanuro cy'iri jambo ku
kuberetse nasobanura abwira ijambo ufite niyo ndagukunda kandi numva niteguye gukunda mu buzima bwanjye bwose nawe sinyumvishe rero ko aza kundeba ahantu nkaha ifamu y'ingurube Tony nibyo nanjye ndagukunda love you so much Tony mbumva mfite ubwoba mfite ubwoba bw'umuryango wawe ko umuryango wawe ntubimenye ko turi kumwe nabo bazangirira nabi umuryango ntabwo ari ikibazo icya mbere ni icyemezo cyanjye nawe humura nta kintu uzaba mama niwe urimo umushaka nubwo nagushatse nubwo nari naje kukureba ndakubura kandi bwari bwihishe wagiye mwari munsi y'urugo uriya nuko wavuze buhoro sinumve ahubwo bwari reka nkuhe igikoma ikindi murakoze ngo ni impamvu nagutumyeho rero najya mu muganizi ntabwo duherukanye akazi kabaye kenshi ntabwo nigeze mbona umwanya rwose wo kuza kukureba ndagira ngo tuganire nyine umusaza wawe rero ubundi ntiyamaraga kabiri atamvugishije none ubu sinzi uko byagenze wasanga akazi karamubonye kenshi mamutita ndumva afite ubwoba bwa gugu kuva aho mpereye telefone usanga avugana na gugu ndamuhamagara bikanga ikindi kandi ndanamukumbuye si we gusa natwe ni uko gusa nyine mu mujyi baba bafite ibintu byinshi baba bahugiyemo reka twizere ko ari amahoro wenda nibyo ariko mu mateta buri joro ndaryama nkatekereza kuri gugu numva sintuje imanza atari amahoro umuramubwa ameze neza ndizera ko aramutse atari amahoro baraduhamagara iyo uzi byibuze nari mfite nimero y'ahantu aba nari kubabaza amakuru ye ariko ndi hari nimero gugu ya naramani y'umukoresha we ndaza kureba muri telefone yanjye ndebe ku kintu nubwo se mama ntumaze ikibazo maze nta kibazo mama nimutse mbyara umwana hanze ntarashingirwa na gatatu iri si ishyamura kubyara umwana hanze uzi ingaruka umwana abonamo nta afegisiyo aho abona y'ababyeyi akurana ibikomere byo mu mutima kubera ko nta babyeyi abona bombi babana james ntabwo bikwiye niba ushaka kumbabaza uzabikore gusa mama hari ubwo yari uko umuntu ari impanuka utateganyijwe hari umukobwa waba waratenda ngo mbimenye james wateye indatu reka ntibwamiriraga gusa najya byamo nk'abandi bose mama nta kibazo kirimo kabisa ni ukuri mama sinakubeshya urabizi gusa bibaye nk'umwana wanjye umwana na nyina wabanza nawe agakurira mu muryango bya bikomeye nabuze nk'ubwira ukabibarinda ukabana nabo mu kubaka umuryango uyu mama nta muntu utifuza umuryango nk'uwacu ariko usibye ko ngenda yifuza kuba nka papa udafata umwanya waganiriye n'abana niyo mpamvu nanjye nabana nabo nkabarinda ibyo bikomeye yesu mpamvu karibu kugeraza ku meza nk'umucyayisi wicara nkubwira mpamfite ikibazo maze nk'amezi atatu umutima wanjye uremereye ndifuza kungira inama nk'iki ngo ikibazo kabi ukamarana igihe kingana gutya ikibazo ntacyo urambwira mama nashaka kukuganiriza ku buzima bwanjye bwite ariko ntuseke uyu mwana wa ntabwo nguseka gusa unteye amatsiko ugiye kubona amakuru isose ugiye kureba ko wigenza tugiye kubona umukazana umutima wanjye ntutuje meze nk'uri mu kiriyo cy'urukundo
Ayiwe ndagirane ugize uti ikiro cy'urukundo afi yabaye iki yapfuye yakoze impanuka habaye iki ukaba utarabitubwiye se ma afi yaranyanze yambwiye ko atakinkunda yo ese nibyo humura icyaba ntawe nsigiye afia niba ari uwawe humura azakugarukira kandi uyu mukobwa nakundaga wenyine mu buzima bwanjye none reba aransize Ya se está. Ya se fue pasa, no estaba no arangis. Afa ya se la murió otra vez. ¿Qué cuál no arangis? ¿Dónde se llama dos cosas esta? No, cosí. Sí, me está changa para si quiero. Ahí cosí. Ni otro mona busi es changa bebé. Bebé son dos sí, ahí sí se da una sin decir nada. Iyi dodo ziri amoko menshi kubica yasura na nyuma ntananye neza pe ni dodo ziri amoko menshi izi rero abaho dodo za kizungu abaho dodo za kinyarwanda njye dodo si ntabwo zisa nka gutya iyi dodo rero imeze nk'ibyatsi iyi mamwe abavuke ahantu heza mukureba pe ni umutima wanjye ntabwo utuje mu kubura amahoro kubera we siri kubera ko ari njyewe mpamvu yo gutuma ubura amahoro wambwira nagiye mu mujyi ngiye gushaka amafaranga aho kubona amafaranga nanabonye ibyago cyangwa nanabonye urukundo ntabwo nsobanukiwe neza ntabwo ndi kubisobanukirwa neza ibyago amafaranga urukundo ni ibintu bidafite aho bihuriye sobanurira pe birasobanutse ibyo mvuze kuko mu byanda bigari gushaka amafaranga bitunguza cyane no kwisinya mu rukundo erega se ukwiye kumenya ko mu bihe bibiri imana yaremye harimo kwishima no kubabara uri mu bihe by'umubabaro ariko nzi neza ko bizashira gusa ariko kitazashira ndabyumva tonyi urukundo nyakora iteka ruzahora rutsinda ndabize urukundo rwanjye nawe rwashibutse ku mizi y'igiti giteye ku rutare yo sere bakoze cyane urukundo rwacu ni ubwo rwanywa mu bikomeye tuzarurwa n'ibintu bigire kumera gu kabona uyu munsi nubwo mu rugo banyanga ndi kumwe nawe ntacyo bintwaye mbuga nta kizere kuva confidence always iratsinda ukwiye kwigirira icyizere umusetanyi ntibaza akabazo kibacu cyo kore yari imbere we kandi muri abana b'umubiri nk'umutunzi buri kimwe cyose njya gifite ubu zishatse kuvuga ko wanywa ingurube oya niba uzazishaka ubwiza nta kibazo nyine ziziyongera zibe nyinshi ariko nta kibazo zitanabonetse icya mbere mu rukundo nzakora ibishoboka byose nshake impano kandi nkaba n'umujyi agenewe n'amategeko n'ababyeyi Karafemu mu rukundo urukundo ni inzira ndende niko bigenda bibaho ndabizi birababaza umwana wa cyane iyo wakunze utagukunda ni igisubi cy'umutima ndabizi ariko humura nzi ko Imana ikunda abantu bababaye kandi bahumurize humura Imana izakuhungira cyangwa hafi yongera gukunda genda gake kandi wiyakire si byo mwana wawe komeza ugerageze wicika intege isi irazenguruka hari ubwo ibihe bizaba hose mbabazwa n'igihe cya nyina atakara imyaka umukobwa ni umuhemu kuko uyu mwana wanjye ikintu cyose kikubayeho ntukagire umwanya utakaze gikwiye kugira icyo kikwigisha
iyo umuntu atakubereye umukunzi nibura bakubereye umwarimu sibyo iri ni isomo ry'ibihe rizarangira hafi yafatanyije n'ibi akugusinzi neza niba yarahundaga cyari kumwe akazi kanya nakubwiye ngo utabanye na hafi wabana n'undi mama birashoboka ako twongeye guhura byaba ari byiza gusa nta gihe ndakwanze ikivamo ndagukunze ugomba gushishoza ok so niba ata kibazo cy'ubuzima cumi yabwo mufise eske mu kazi we nta kibazo mufise rwose ngiye mfite ikibazo ngaho nubwo afia ni umukozi mwiza akora imwe na bimwe mu buryo turabangamiramo ibyo n'ibindi dushaka gusesa hasi nibwo tukabimishwa hari nawe ntiharutse ibyo tutwaramo neza nk'ubuyobozi dushaka kuboneka ko akandi akatwikosora sibyo just feel free umuco nk'umwe wahamagaye nshaka ko mbere kwa mbere utarenga neza afia ntabwo aho agaciro abakozi bakorana yahoraga ashyamirana na vuba ndetse na mbere umukozi wahagaze ejo bundi ntabwo bameranye neza mucyo nsabwa dukurikije inzira mugenzi wanyu abajije kuvuga esike mwese mubibona ko cyangwa mu bintu bitandukanye mubwire iki kibazo kiri uretse ko dushobora kuba twikosoye esike muri rusange asaba kureba tubwire afia mbabaye kuvuga gutyo bose afia ntabwo ari umuntu mwiza n'inyuma ngo tugera muri kampani ni n'igitero ikindi kandi niwe dushobora kubaza ibyaguye kuko bahoraga bafamiranye cyane ugize ngo ubu sorry gato kwirinda nzongere gato gato mu magambo make imbere mu bana bawe nabyo bose mbaje kwishimira ko mwambaye akazi ariko niba ubeshye afite n'inshuti y'ibyamamare ok mbere yuko nyine abakozi mu gihe cyo gushyikiriza aka gatumba nzi n'akanya hasi bisobanuye sibyo nabonye ko ikibazo ari mwiza sibyo mwese ikibazo kiraba ibyo ni ikibazo kiba muri kampani twese tuba twafite ok murabizi niba rero baravuga ibyo bitekerezo nk'uko turabibwira bakomeza kubwira reka niba reka ntabwo ntusebe so ajisi ndabona ko mu bakozi b'ibibazo bitandukanye reka mbisabe hasi usohoke hanze iminota cumi n'itanu agaruka ndetse na hafi y'uko bisohoka iminota cumi n'itanu abaturutseho gato tugahinga njye ntiyagaruka ndavuze ni sohoka wari ukumara iminota cumi n'itanu